Amasipesi cyane twakire Inkirigito Clement. Naona bitari bworohe mumeze mute amatara arashyushye nanjye numva ndashyushye ariko mfite akaririmbo kitwa dudu nari mfite umusheri witwa Kadudu rimwe yaraje akora ku dudu mu mutima wanjye ngo dudu mamagara umunyarwenya witwa Dudu azaririmba ati dudu wow ati we dudu we tutiyo twayirambiwe ati dudu tuti niyo twayirambiwe ati dudu ke my heart is gonna beat like dudu ke tuti niyo wapi ati ndayibagiwe. Murakoze cyane. Niba hari ikintu kibi gitera gahinda nuko uri umushomeri kandi ufite responsibility. Ejo bundi byambayeho mfite responsibility mu rugo ari ngiye gukora ibintu byose ndi umushomeri nta kazi mfite ndavuga ngo dufaranga twose mfite ngiye kutugura moto ngiye mu kimotari mpita ngenda ngura moto mpita njya mu muhanda ndabyibuka umukiriya wa mbere nabonye yari ikimama kinini kibyibushye gifite ibiro byinshi koko aza nsanga ndavuga n'uyu nguyu nayicara hirahita kwama none hirahita kwama nta nubwo yongera kuva hiri haguruka ndavuga nti rero sindi bumusubizeyo kuko ndi mu kazi reka ntegereze cyakora nawe mbere imfura araza ntiyahita yicaraho arabanza arayireba papa we arinda asanga akiri kuyireba aramubaza ati se kuri kuyireba idasobanuye byagenze gute wa mwana ntabwo ukunda agasobanuye ati reka kagiye ntabwo ngakunda ati kubera iki se utagakunda teshange ntabwo ngakunda cyakora nabonye abanyamurenge ari bo bagakunda uzi ko bakarya nta n'imboga ziriho mwana bo bakita umutsima buri mutsima ngo barawemera byahatari kuba wawuvuze neza cyane rwose nahise mubwira nti rero jewe ndagakunda hita ugenda ujye gushaka ahantu ugakura ukanzanire genda ushake ibyo uri bukazanemo ahita atangira kubishaka nyine ajya kubishaka arabishaka ndabibona rwose ko arimo arabishaka ndavuga ariko nubwo bishaka rwose aranazara nabinyibwira ati wambabariye ko mbishaka ukabinkorera nurabishaka ati rwose ndabishaka binkorera ndavuga reka nterura kino gitebo birimo ndabiterura ndabimukorera hanyuma amaze kubimukorera abijyana ku isoko ndavuga ibi ni n'abamufufu ugomba kubona abakiriya benshi aragenda agera ku isoko agezeyo aravuga ati ni byinshi ntago nabidandika byose ngiye gufata bimwe mbidandike ibindi mbyicareho kugira ngo batabyiba umukiriya ba mbere baraje ati se bino nangahe ati nta mafaranga 2,000 ati ibyo wicaye hose byo nangahe ati nta mafaranga 5,000 ati se kuri kubihenda muko kuri kubihenda byatari kandi genza umuntu wabimera ubuntu ufite umurima wabyo harahepfo ubwo ufite ikihe kibazo shanda mureka mpita nitahira njya kuryama ariko mureke mbabwire
muzi abantu umuntu uryama nijoro ku buryo iyo aryamiye urubavu rumwe ubwo ruba ari urwo ngurwo ntashobora guhindukira, yaba aryamye yubitse inda ubwo nyine ntago ashobora kubura ubwo mpaka mu gitondo. Hari igihe rero uryama uri kumwe n'uwo muntu wari bwagiye kurara nk'ahantu ari nko mu masengesho cyangwa hari abantu benshi cyane, ku buryo uryama ku buryo guhindukira biri busabe kugira ngo mwese muhindukirire rimwe, kuko ntabwo ushobora kuryama urebana n'umuntu ngo aguhumekere ngo ubyihanganire. Jye rero navumbuye uburyo ushobora gutuma umuntu ahindukira kandi utamukozeho utanabimubwiye. Reka mbabwire muri ya nganzo yanjye yo kuririmba nakoze indirimbo yitwa Guhindukira. Niba hari ibintu bibi no kuba wararanye n'umuntu mukaryamira urubavu rumwe mureba ahantu hamwe ugashaka guhindukira watarashaka guhindukira utikanegerezeho gato mukanya arahindukira isaha imwe ebyiri eshatu ntarahindukira kandi nawe ntiwahindukira kugira ngo mudahumekerana. Navumbuye ukuntu wabasha gutuma ahindukira, wowe hindukira umurebe uhumeke nk'ugiye gupfuna. Uti cyangwa uti shana adahindukira uzemere uryamire rumwe ruhore, cyangwa se nawe uhindure ujye ushaka umugore. Shana adahindukira uzemere uryamire rumwe ruhore, cyangwa se nawe uhindure ujye ushaka umugore. Gusa hari umuntu wankoreye iyo tekinike mba ndababaye. Nagiye mu bukwe bw'abantu tuba benshi kuryama biba ikibazo, maze bandaranya n'umukobwa n'umuna w'umugeni, nanjye nkajya mvuga nti ntabwo ndi buhindukire, akajya ahindukira agasanga nanjye nanze guhindukira, maze umutima we yumva ijwi rimugira inama ngo ahindukire. Ati wowe hindukira umurebe uhumeke nk'ugiye gupfuna. Uti cyangwa uti yoye shana adahindukira uzemere uryamire rumwe ruhore, cyangwa se nawe uhindure ujye ushaka umugore. Murakoze byatari Imana ibarinde. Abakinga bongera inyana ubwatsi, abakinga bongera